uzabona ajya Uganda nishimire Kidende wanyibukije Lyantonde hari n'undi wambwiye iri muri Mbara Kazunda agenda n'indege ngo bacaga umugani ndagenda n'indege ahora bishe rwose bumaze kubikora ntaga byishobwa arabikoze oya kare Kazungu anta tumaze ndagenda n'indege yo kuwa kane nijoro Kazu ambabari kuwa kane nijoro kuko mbajije umuntu arambwira ngo niyo Rayon Sport na Pere zo mu Rwanda niyo Yanga na Simba zo muri Tanzania mu kibuga ariko KCC na Vipers abafana ntubite we nta mufana kubijyanye bambwiye ko ngo Saint Mary ngo isigaye yuzura kuri iyi game keretse niba bazana abanyeshuri kuri iyi game Saint Mary isigaye yuzura keretse niba murindwa azana abanyeshuri be Saint Mary ngo stadium iyi game isigaye yuzura nabyo ntimurindwa ndashaka kwirebera neza Milton Kalisa murindwa muri Afrika ndashaka kwirebera Milton Kalisa atari wa wundi yitimana mbwira Kazu mwirebere neza n'ijisho ryawe harya nyibutse wa mwataka wundi ninde wa Vipers Vipers yarahinduye cyane ninde wa mwataka urimo gusoza amasezerano nawe muri Vipers nukuvuga ngo yitwa Yunus Center nawe arimo nawe arimo uza abantu zabangiye kureba Kazu zabangiye kureba mediateur bita Ashraf Mugume wa KCCA azaba arimo ngiye kureba Milton Kalisa wa Vipers harundi bita ngo ni Mohamed Shabani itimana niwe yambwiye wa KCCA akina kangahe itima numwataka kina 9 arabizi Rayon ntiyipimye uwo ngo Kazu yayisishya urumva abandi yahiye intoki ariko namenye ntacike intege abandi muri Vipers ni bandera niyo nemera aho abakinyi b'umwimerere Vipers ndabona ke abandi barimo ne bandi wasiri oya ndabona n'umuzamu bita Jack aba bakinyi badahenze Uganda Komalek Koma Ketch uyu nawe ndabona ari muri squad y'abakinyi bahamagawe ubwo ndavuga bahamagawe muri equipe nationale ejo bundi mu bahamagaye muri Uganda Cranes undi mukinyi bamubwiye ngo uremereye Bugande shaka kuzirebera n'amaso yanjye niba atarugukabya yitwa uyu mutipe bita ngo ni Dennis Omed ukina muri Kitala FC wasiri nawe yari yamubwiye Kazo ndashaka kumwirebera n'amaso yanjye genda urebe ubwo rero kuwa kane ni mugoroba Kazungu ubu mvuganye n'umuntu wo muri Rwanda kugira ngo nkatishirize itiki iyo ni ya mbere iyo ndayikatishirije itiki undi muntu yanyemereye Kazungu ikomeye ni umuntu bita Rukaka twarahuye ejo bundi Steven Rukaka wa APR aramwe ngo kubera uburyo yishimye ibyishimo apere muhaye aramwe ati ngewe anta nkwishyuriye itike y'indege ya Retour na hoteli uzabamo ugiye he muri match uzahitamo muri izi match za kimwe cya kane cya Champions League oya ndetse nkubeshye urantunguye cyane Kazungu ndareba Mamelodi na Petro de Rwanda Petro Atletico de Rwanda yo muri Angola Rukaka arayishyuye Kazu South Africa Rukaka arayishyuye izabera South Africa tomborira uyu munsi ndashaka kureba tomborira ryari ndashaka kumenya tombora guti noneho wowe uravuze ngo Petro yaba yambere ariko na Mamelodi zabaye izambere zabaye amatsinda ntizahura ntago zahura ntago byakunda zose zabaye izambere uziko Petro yasohotse mu itsinda nta gitego na kimwe yinjijwe ariko bishoboka nuko Simba ishobora gukina na Petro sinayireba Simba irasanzwe buriya match nshaka kurebera ni Yanga ikurikira nabonye Yanga ari iri hejuru Yanga itome Mamelodi wenda keretse Rukaka arambwe itike y'indege aho kuba na buri kila kitu ariko n'ibyaho anta ngenge Kampala Kazundagiye rwose kuwa kane nijoro undebere ko Alan Okero kirimo kureba Vipers na KCCA undebere ko Alan Okero akirimo Alan Okero ari muri Vipers Alan Okero aracyabasha nibyo ari Vipers ariko murende wone ni umwemerera umugande wese ushoboye Alan Okero undebere Alan Okero arakina namwe ko araza umupira wasiri kwa ntunguhira Alan Okero yamaye yaso umupira mu winga pe ngemba niganira n'abantu Alan Okero se yagiye muri Algeria yaramagawera muri atamagawe se ngemba niganirira mba niganira n'abantu bari Uganda bari Kampala na Milembe aho vire muri Algeria ariko se wowe umundebe ndahamaga ko nayibuze ku ngiyi reka nze nyiguhe imuhereza reka nze nyiguhe undebere umuntu witwa Alan Okero wagarutse mu gihugu ameze neza Kazungu ndayifite rwose Kazureka nyiguhe umundebere niba ameze Alan Okero uko atamagaye ko kumuvuze ndikanga muri Algeria arasubiye inyuma yewe kuko abamediateri bahamagaye Alan Cyambade akina muri Egypt muri equipe bita Al Dakehai Ronald Sekiganda akina muri Villa Bugande Bobo Sibya Ruhanga muri Austin FC yo muri
Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Moses Opondo akina muri Denmark muri equipe bita Horsens. Travis Mutiaba yasinye Zamalek ndetse no bita Ashirafu Mugume akina muri KCCA. Abataka kazungu nabaguhaye Milton Kalisa Vipers, Dennis Omedi Kitala FC Uganda, Rogers Kasimu Mato muri Macedonia. Yateye Tanzania igitego cyo mu minota ya nyuma. Numuhanga Cyane. Moses Olio Okabo akina muri UR. Steven Mkwala yaragiye muri Ghana muri Asante Kotoko. Muhammad Shabani KCC umuhungu wa Hitimana simuzi sindamubona. Fahad Bayo umwe Kiyovu Sport igeze kwifuza. Bigeze kumwifuza Juvenal arataruka. Yakubiseho. Kandi yari muri Israel. Yakubiseho ataragenda. Yari yaragiye. Yaduteye inshuro ebyiri. Arinare turu. Ntabwo mwibuka kimwe. Ndabyize umwaka wambaraga nimero 9. Carle James Mujaguzi muri Ireland na Shafiki Kagande wo muri Uganda ngaba bahamagaye kazo. Bright Stars. Arani ukero nta uri muziko ntunguye basiri. Nibwa cyiza. Niyo kiba muri parado. Yavuye muri parado wajya muri KCCA. Twigendere leta ye. Twigendere. Vipers iramugura. Gusa rwose byanze. Usaba Vipers yamugura byanze. Amundebere kwa kintu. Murindwa agura amazina. Jewe ndagutumiye. Antu uzagaruka hano kuwa mbere nkubaza ngo Arani Okero. Ye kurumpira wa Uganda ndebye derby ya Leona Pere kazu. Simba nanga ndazirebye. Reka ndeba bagane nononze menye ngo bahagaze gute nabo. Ubundi abantu ntibarangiye. Kuko ngeremera ko umukinnyi wa mbere Bugande kazu yakagombye kuba barizwa muri Mukura Bugesera za Muhasi. Myugara ni bari muri ntabwo azakina ngo nenge kuvuga ngo uzarebe n'uyu Kenneth Semakura. Wavira. Wa Sport Club Villa cyangwa amarebe weekend yose. Isoni niki kimutegeka kuita taha. Bigano rufite amafaranga. Gende amarebe weekend uze FC. Timothy Awani yagiye hanze. Timothy Awani yakinaga muri KCA yakinaga he? Mu defenseur. Timothy Awani. Ari muri Ashdod FC. Ashdod Israel. So harya biganiro. Sefu ntiyasonye umwaka umwe muri Kiyovu. Numwe wonyine bro. Okay. Hanyuma rero katugende. Anta tubwira update ufite kuri Keve. Hari amakuru yari yavuze ko Keve ngo ashobora kuba ya afite deal ngo muri Asia muri Asia bakaba yagenda seze itarangiye. Keve nyuma yo gutsindwa na APR hari uburyo yataye interview Kanyizo aravuga ati hari ibintu byinshi muri Rayon ubona bigomba guhinduka. Kwire kugororoka. Ati ntabwo nabivuga ubu nzabitangaza. Ni n'umukino wishimiwe n'abafana kubera yuko Marigre ko batsinze Keve yatanye jezi yuzuye amafaranga y'abari. Nubwo batsinzwe baramushimiye kabisa. Yakinnye neza pe. N'ubusanzwe wazakinnye neza rwose. Ubona ko ari umukino. Aho yagize umumaro muri Rayon Sport. Yarabafashije cyane. Kandi nagenda ayo makuru biganiro wenda Rayon Sport ayisigiye igikombe cy'amahoro bizabyiza kurusha. Bavuga ko Keve mwavuganye yakubwiye ko ahari muri Rayon batuze ko muri Peace Cup bari azabakinira. Yego muri Peace Cup arahari waza arahari muri Peace Cup cyo kora sezo yindi afite ngo offers zitandukanye zo hanze. Buriya Runi ari mu bakinnyi bagize amahirwe kujya mu makipe ariko akabona amafaranga nubwo yagiye akina mu maliga asa nkasanzwe yaciriritse ariko hari ukuntu yatushaga ku mafaranga. Buriya mu Misiri hakuye amafaranga, muri Kuwait hakuye amafaranga, aza no kugira umugisha buriya afite umunyamerika, umudamu we n'umunyamerika. Buri mudamu waba muri Amerika. So bivuze ngo rero kuri waza nubundi icyo arimo arareba niki? Arimo arareba icyo bita amafaranga. Ntekereza ko runari mu bakinyi nubundi kazungu bashobora kuba basigaranye imyaka nk'itanu cyangwa itandatu myiza muri kariyeri yabo. Cyane niyitwara neza hanze si kimwe na Baomborenga na Base ameze neza. None si iyo myaka yayimara umudamu akimutegereza akiri hano. Oya yaba yaragiye. Azaba yaragiye. Nakabye ni ibiri. Azaba yaragiye ariko bitanga nk'abandi bavuga ati umudamu aramutegereje no gukina arabishaka ugasanga yabuze byose. Ariko barahari kazubanze kugenda Emery Bayisenge rwose aravuze ati ngenda cyafite nuko afite umudamu yaragiye. Abafite abagore abamaze gushaka. Umugore ari muri Canada aramutegereje cyangwa muri Amerika, umugabo ngo ari hano.
amuganagira akabigukuramo n'ibyo biragoye kwa Rusheshangoga amafaranga yahembwaga muri APR sinzi ko miliyoni yari yuzuye inoti ya miliyoni kandi Rusheshangoga amakuru namenye nuko ubu ngubu basiga akorera hagati y'ibihumbi 6 na 7 n'umunani mu kwezi by'idolari kandi amafaranga wasiri neza cyane arimo arubaka etaje hano Kimironko itabaho iteye ubwoba rebeje ubundi Rusheshangoga agiye kazu ubu nankomeze n'igihe gito bitamenwe 3 iremereye n'igihe gito urumva buryo nankomeze n'igihe gito nkomeze nawe utangira kumva yubaka yego ubwo rero ibyo kazungu hari n'igihe bahirimbana ahangaha nabyo bivuze ari ukuvunikira ubusa ari amajana niba ushobora kujya aho ngaho ugakora amafaranga akenjoyinga ubuzima bwa Kigali gusa kandi aramutse ari kumwe n'umuryango we icyambere uri kumwe n'umuryango we kandi ukorera amafaranga menshi kandi se urumva bamwe batekereza ahangaha ngo ndakina ngo ikipe y'igihugu nayo irampamagara ngo usanga yabuze byose yego ubwo rero ubwo muhereke bitubivuge ko umwanya wose ubwo umudamu ari muri Amerika cyane niyo imyaka 2 gese ntabwo nyimuha rwose cyokora ikindi kintu wazatemera buriya ntago yemera ko Rayon Sport yabifite umutozo umwe afata ibyemezo wenyine atagishije inama akabura undi muntu wamucalenjinga akiniye yaturuwa biranze bageze vestiaire baramubwiye bati reka twikinire gakondo isanzwe ahita ababwira ngo ningiye boss ariko we boss ibyo baricecekera ya otohodoyo byansabye ko buri hari ikintu ntavuze hari umuntu wamwe umutoza akiza byabaye ngombwa kumucukumbura kumukurikirana sije umuntu wabwiye ngo akoresha gatatu defenseur batatu akiza se niwe wabitubwiye akanga kubikora ahubwo agategereza kubikora ko ni ikibazo cy'igihe ko aho avuye akoresha aba defenseur batatu ariko n'uwatanze amakuru yaravuze ati n'umutozo usanzwe nimbivuga umuntu akubwiye nimbivuga byateze ikindi kibazo twati ni Kazungu wa APR ashaka kwa Rayon Sport cyo naragicecetse ndakihorera ariko mbona ikimenyetso cy'icyo bambwiye kuri Musanze umutoza araje atoje viziyo atweretse icyerekezo cyiza urimo kutwereka ko ugiye kugerageza kuko nicyo umutoza ashinzwe abakinyi ufite niba ubyaza umusaruro wewe mbwira ngo Gomizi ntashoboye ufite ndetse urusha Gomizi niyo mpamvu tuvuga Klopp n'umuhanga arafata abakinyi afite kuva yanagira muri Liverpool ahubwo niyo mpamvu byibuka yasanze ba Benteke bande arahambiranya agera finale ya Europa League abakinyi ubona ko badashoboye ariko iyo finale yayigeze ariko iyo finale ko Alexander Benteke sakinisha ndi Stari gisena mwisha zarakinisha ndi niba umuswemera Gomizi arusha Kamara birukanye nutamukinisha sura kinisha ndi niba umutozo ukomeye imbere ya byose gerageza umenye ngo uyu hari byo adashoboye Gomizi ariko hari byo namwongerage nk'umutoza utweretse kuri viziyo ukinisha abataka babiri na Arsene mvuga wa gatatu batanze umusaruro bigeze kuri Musanze arabyishazanye ba Pascal arongera ahinduye indi nshuro niba uri coach ukomeye ntibibaho coach ukomeye icyo akora cya mbere araza akasaba first level no kumbuga nkoranyambaga ibihari arayireba kenshi ninde uhora mu kibuga ninde ukunda gukinishwa reka nyikoreshe ntacyo bitwaye ariko ndeba no mu myitozo ko ntaba naribeshye nicyo coach ukomeye akora ariko wowe utweretse ko barashaka gukina na Gomizi bari 11 Gomizi 9 Arsene karindwi kandi ugatanga umusaruro ariko burakeye wicaje Gomizi none Gomizi azamenyera kandi twaba tubona ko Gomizi afite imikino mikeya aho yavuye ibyo tubona atugaragariza nta mikino myinshi afite wowe niba uri umutozo ukomeye rero hatana nuko nicyo cyatwemeza ko uri umutozo ukomeye hatana nuko Gomizi akina akajya mu bihe byiza hatana nuko Arsene arushaho gukina neza yewe na barerega yashoboka bari yasharwa kabiri Bugande mu bitego ese ntiyabarazize Serfani wena n'uyu mutozo ariko niba uri umutozo ukomeye garagaza ko barashobora gutanga umusaruro ariko burakeye wicaze Gomizi ukinije bari wenyine wakwikiye n'umukuye ku ruhande kandi kuri viziyo yakina nk'umuhinga tubona ko atanga umusaruro uviremo gutsindwa bikiraho Tiza Sunrise none huje ku mukino mukuru yego waguha amasezerano cyangwa kwimisha uhinduye imitoreza none mbere kuhindura ubanze urivanze mu imbere y'abakinyi para kubera ngo hari ikintu kizira abatoza umutoza adashobora